ubwami bw'abami bw'abaromani abaromani uyu munsi wavuga ko ari bande muri rusange baba ari abataliyano b'ubu ngubu n'ubwami bw'abami bugari cyane bashinze kuva mu mwaka wa 31 mbere ya Yezu burangira na burundu no gusenyuka kwa Constantinople ubwo yigarurirwaga n'abakirike Ottoman mu mwaka wa 1453 nyuma ya Yezu bwabaye rero ubwami bwo buhangange bukomeye bitavugwa kandi buraramba cyane n'abaromani nabo babashije kunyanyagiza isi yose yemeco ubumenyi n'imyemerere byabo bageza na henshi batyo ubukristo nyuma yo kubwakira bugahinduka idini yabo ubwami bw'abami bw'abaromani ubu bugiye kureba ku ikarita yese nk'ubu ngubu ibihugu bwashinzweho ni byinshi cyane kuva mu Butaliyano iwabo Roma nk'umurwa mukuru wabo n'ubundi bigaruriye ibihugu byinshi nka Albania Algeria Andorra Armenia, Autriche, Ububiligi, Bosnia-Herzegovine, Bulgaria, Croatia, Chypre, Misiri, Ubufaransa, Macedonia, Ubudage, Ubugiriki, Hongria, Iraq, Israheli, Ubutaliyano, Yordania, Libani, Liechtenstein, Luxembourg, Libya, Malta, Monaco, Maroc, Ubuholandi, Palestine, Portugal, Romania, San Marino, Slovenia, Espagne, Ubusuwese, Syria, Tunisia, Turkey, Ubwongereza, Vaticano na Yugoslavia. Ubuso bw'ibi bihugu byose bwabarizwaga imbere muri ubwo bwami bw'abami bw'abaromani ariko akiyongeraho n'ibice cyangwa sintara nanone z'ibindi bihugu nka Azerbaijan, Republika ya Czech, Georgia, Kuwait, Arabia Saudite, Slovakia na Sudan. Aho rero urumva neza ko abaromani ari nk'aho ari yose yose banyanyagiye hanyuma ubukristo bakiriye nyuma bahise babukwiza hose mu bihe byabo nyuma ubwo bukristo bwongera nanone gukwirakwizwa n'abanyaburayi mu bihe by'ubukoloni ariko kandi n'ubwo bukristo ubwabwo bwaragumanye byinshi mu byahoze mu migenzo y'abaromani bigeza no kuri imwe mu mpeshe mikuru nka Noheli yezihezwa ubu ngubu henshi mwese iyi Noheli yahoze ari Saturnalia aho abaromani bakoraga ibirori bihambaye bimara igihe kinini barya babyina banywa amayoga menshi cyane mu bwami hose nta kindi kintu na kimwe bashobora gukora Saturnalia abakoraga guhera hagati mu kwezi kwa 12 kugeza kurangiye bari mwesendwe rihambaye ubundi nemese mikuru bahuzaga n'umuganura wabo basengeze Imana Saturne y'ubuhinze n'umweru mu mwaka wa 312 Constantine wa mbere niwe mwami w'abami w'abaromani wemeye kuba umukristo bwa mbere ni mu gihe mu bihe byari byarabanje abaromani ubundi bakarihanye cyane abakristo bafataga muri rusange nk'umutwe w'abagizi ba nabi n'abari bagambiriye kugumura rubanda bituma n'abaromani bakomeza kugenda babarimbura mu bihe bitandukanye uhereye ubwo rero ntawari kongera kubakoraho noneho kuva umwami w'abami nawe yarahindutse umukristo bahita batangira kurengerwa batyo n'ubwami bw'abaromani guhera ubwo ariko nabwo ntibyarangiriye aho ngaho ahubwo bigeze mu mwaka wa 380 noneho ubukristo buhabwa n'izindi ngufu nyinshi n'umwami w'abami Theodose wa mbere wahinduye ubukristo idini y'ubwami bwabo aho rero n'abandi bose bahise bahinduka abakristo batyo b'ubu bwami bwa Gikristo nuko rero n'imigenzo nka Saturnalia abaromani bari bashingiyeho byinshi mu mico bahuriragaho bose nubwo bari babaye abakristo idashobora kuvanwaho burundu cyangwa se ngo abakristo nabo batinyuke kuye babuza bababwira ko ari ya gipagani abaromani bari guhindukira bakabarimbura nanone babashinja gutesha agaciro imico yabo aho rero barekeyeho iyi Saturnalia ariko buhoro buhoro bayihinduramo Noheli yizihizwa kugeza n'ubu aho kugira ngo hizihizwe imana zabo za kera izo bahise bazihindura ibigirwamana babihuza ahubwo n'ivuka rya Yezu ibirori byo bikomeza n'ubundi muri uwo mujyo bireka kuba Saturnalia biba Noheli naho ibirori by'imihango ya Saturnalia muri rusange nibyo byari bihambaye cyane kurusha ibindi byose bashoboraga gukora kuri kalendari y'abaromani bigatwariye mese myinshi y'ikiruhuko mu bwami bwabo bwose ari nabyo babubarizwaga mu bose babaga bahugiyeho nta kindi bakora na kimwe mu bibaho bigahuzwa na none no gutanga impano mu bo mu miryango y'imwe n'inshuti icyarimwe baturaga n'ibitambo ku mana zabo zitandukanye ntabwo bagiraga imwe ibitambo bagira n'ibyo basaba ko byabahira mu mwaka ukurikiraho kuko uwo babaga bari gukora mu Saturnalia wo wabagugeze ku musozo wawo bitegura umwaka mushya ukurikiraho mu kwa mbere Saturnalia nk'ibirori byitirirwaga imana y'ubuhinzi Saturne byatangiye ubundi bikorwa ku munsi umwe gusa kuri kalendari yabo ariko bigeze noneho mu mwaka w'133 biragurwa cyane bigakorwa noneho mu gihe cy'icyumweru cyose imesi irindwi kuva ku itariki ya 17 kwa 12 kuri kalendari ya kera bigakomeza kugeza birangiye ku itariki nk'iyi ya 25 kwa 12 buri mwaka byaba kuri kalendari zakurikiyeho nk'iya Julian n'iya Gregorian ikoreshwa n'ubu ngo mu bice bitandukanye by'isi
aho nta kindi cyabayeho rero kitari ugufata Saturnalia yari umuhango ubwo bahise bahindura wagipagani nyuma y'uko bahindutse abakristo kuko izo mana zabo zose abaromani bari bamaze kuzireka no kuzitera umugongo bahindutse abakristo nyine ihita ihindurwamo Noheli ihuzwa n'ivuka rya Yezu Kristo ryizihizwa n'uyu munsi. Mu bihe bya Saturnalia, akazi kose mu bwami bw'abami bw'abaromani karahagarikwaga mu gihe cy'icyumweru cyose bikaba ibirori bikomeye biramba. Abaturage hose bagombaga kuba barakesheje aho batuye, barahatatse indabo n'ibindi bitandukanye, abakambara amakanzu n'ibishura bishyashya, bose bakarimba bikomeye mu bwami bwabo hose mu buryo babaga batarigeze babikoramo na rimwe mu mwaka wose. Saturnalia yabagariye ibihe by'ibirori kuri bose kugeza no kubacakara ubwabo. Nabo muri ibyo bihe bya Saturnalia nta wari wemerewe kugira akazabaha cyangwa ngo abakoreshe. Byari ibihe byo kwishimisha, kunywa inzoga no kurya inyama nyinshi cyane, abandi bakabyina mu kivunge rimwe na rimwe bambaye n'ubusa. Icyo gihe baracezaga kuko bakishimisha cyane ndetse n'ubusambanyi kenshi mu matsinda magari n'ikivunge ku karubanda nta ugiye kwihishahisha cyangwa ngo abe yabigira misoni zari zo zose. Byari byemewe muri ibyo bihe bya Saturnalia. Ibirori n'iminsi mikuru ku Baromani byo byari n'ibintu bisanzwe bihoraho uretse no mu bihe bya Saturnalia. Ko ari ukunywa inzoga nyinshi cyane, kubyina no gukora imibonano mpuzabitsina byari biteye nk'aho nta mupaka na mba bagiraga. Bararyaga igihe cyose kugeza ibirori birangiye, bakanywa ntawe ufite urugero yabihagarikiraho, bagakomeza kugeza ibirori birangiye. Uwo bigendekeye nabi wenda yaguye vutu, yasinze se cyangwa yananiwe mu bundi buryo, yahitaga yebeta inyuma gato akajya kwirutsa akagaruka yabaye mutaraga, ibirori bigakomeza n'abandi ntako bivamo. Aho bahuriraga mu ruhame mu birori nk'ibyo ngibyo, ubundi hose habaga harashyizwe byitwa vomitorium, ibintu by'ibisanduku binini wafata nka za pubele cyangwa se aho bajugunye imyanda no mu mijyi y'ubu ngubu. Aho niho bajyaga kwihaga bakirutsa bagakomeza ibirori n'abandi. Akabuza abaromani ubunene bw'ubwami bw'abami babashije gushinga n'ubuhangange bwagize, ntabwo byasiganye na gato nabo no kubyezeheza mu bukungu butangaje kandi bari baragezeho, bakora n'iminsi mikuru nk'uko ngoko yagatangaza. Bose bahuriramo nk'iyi ngiye Saturnalia yaje guhindurwamo Noheli, ubu natwe twezeheza hirya no hino mwese. Uko twabigarutseho rero ku Bukristo bwemewe mu bwami bw'abami bw'abaromani neza neza kuva muri 312 nyuma ya Yezu, bukanahindurwa Igihe muri rusange y'ubutegetsi kuva muri 380 hagati aho ngaho Saturnalia yagiye isimbuzwa Noheli buri tariki ya 25 mu kwezi kwa 12 mu bwami bw'abami bw'abaromani kuva muri 336. Nibwo rero i Roma bakoze Noheli yabo ya mbere bayisimbuza Saturnalia ku nshuro ya mbere. Ntabwo iyo Noheli ya mbere yakozwe muri ubwo buryo yahise yitabirwa cyane cyangwa ngo ikurikizwe neza hose, byari bishya nyine. Abandi batanumva ahubwo byari byo bavuga ko bari kubasengera umuco n'imyemerere babyinjizamo ubukristo, ariko bigera mu kinyejana cya 9 noneho nyuma ya Yezu aribwo Noheli ihindutse umunsi wizihizwa hose uzwe unakurikizwa hose mu bakristo mu bice bitandukanye byese, n'abatari abakristo batangira kubimenya kweriho koko nk'uko bikorwa ubu ngubu. Aho noneho Noheli yari imaze gusibanganya burundu Saturnalia ikomokaho. Abaromani ubuhangange bwabo mu gushinga ubwami bugari cyane bagenzuye, barabahanga cyane bakwirakwiza ubumenyi n'imyemerere yabo aho banyuze hose, ariko nanone bigerwaho mu kumena amaraso ku kigero gihambaye, badukanye ibihano bidasanzwe nko kuvuna abantu amaboko n'amaguru ku makosa runaka mato, abandi bagacibwa imbetwe ku bwinshi cyangwa se bakanabambwa. Nyamara mu minsi yo kwizihiza Saturnalia uretse kurya no kunywa, abantu bose bakimeza neza cyane mu bwami bw'abami bw'abaromani. Wari n'umwanya hose mu bundi buryo wo guca bugufi ndetse no kwisanisha n'abandi, ku buryo muri Saturnalia n'abacakara batumirwaga mu birori bimwe na basebuja, ahubwo hakabaho no guhinduranya imyanya cyangwa se ibyiciro by'imibereho. Abacakara nk'ubwo akaba aribo bicara ku meza, basebuja akaba aribo babahereza amafunguro n'inzoga. N'ibihe byabarizwaga mu bwisanzure runaka mu bwami bwose mu gihe cy'icyumweru cya Saturnalia, hanyuma byarangira buri wese agasubira kuke mu mwanya we n'akazi ke. Ibintu byose bitegeso mbi ndetse n'imyitwarire byitwaga kwidahwitse mu Baromani mu bihe bya Saturnalia byari byemewe cyane. Guhagarika akazi no kunywa inzoga ku kigero kinini cyane, bakarya n'ibiryo amafunguro bitaga ko ari meza yose, kandi ku bwinshi nanone ubusambanyi mu kivunge.
bagacuranga cyane bakaririmba bagakina urusembe ubundi rwari rubujijwe cyane ruziririzwa nyuma abantu bakaza guhanahana n'impano mu kinyejana cya kane nyuma ya Yezu nibwo i Roma hubatswe ingoro nshya yatuwe Imana Saturn akaba ari naho hagiye habihuriro rikuru ku rwego rw'ubwami bw'abami bwabo bwose ryo kwizihirizamo ibyo birori bya Saturnalia ku rwego rw'ubutegetsi hanyuma nanone muri rusange hagashengerwa kuki benshi bakomeza kwemeza n'ubu ngubu kuri Noheli yakomeje kwizihizwa hirya no hino mwese no kugeza ubu mu kinyejana cya 2021 ikomoka nyine kuri ibyo birori bya Saturnalia nuko nyine ubwo bwami bw'abami bw'abaromani bwamaraga kwigarurira nk'ubwongereza n'ibindi bihugu bitandukanye mu Burayi ibyo nabyo byari ubundi bwami ni hagati y'ikinyejana cya 2 imbere ya Yezu n'icya 4 nyuma ye icyo gihe rero bahise bavanaho imigenzo yose n'ibindi birori byose byahize Yezu guhaga muri ibyo bihugu ahubwo byose bihozwa na Saturnalia y'abaromani babagenzuraga binagenda uko nguko hose kugeza mu bihe by'ubukristo ubwo bwemerwaga mu bwami bw'abami bwabo ku buryo Noheli noneho mu gusimbura Saturnalia yashyizwe ku itariki y'umunsi wa nyuma wa Saturnalia ya 25 mu kwezi kwa 12 ntabwo ari uwo munsi cyangwa se itariki nyayo y'ivuka rya Yesu Kristo koko n'ubwo ubwo bikorwa uko bikumvikanwaho mu bakristo ko barimo bizihiza ivuka rye nyamara umunsi yavukiyeho itariki nyayo nta ushobora gushimangira ko azi yariyo neza neza ntabwo igarukwaho na hamwe habi no muri bibiliya ahubwo mu kinyejana cya 4 nyuma ya Yezu ni nabwo noneho hirya no hino mu burengerazuba babwese nabo bagiye babyumvikana kuko Noheli ishyirwa nyine kuri iyo tariki ya 25 mu kwa 12 bihuzwa n'umunsi wa nyuma wa Saturnalia ubwo yabaga isozwa aho ngo bashakaga gusibanganya ibyo bupagani bisimbuzwa ubukristo muri ubwo buryo gusa ubwo ngo bw'abandi ntibaburi kuvuga ko kwizihiza Noheli ubwabyo bihabanye cyane n'ubukristo kuko nta n'ibyanditswe muri bibiliya n'amateka y'abakristo ba mbere bataratangira guhuzwa n'ubutegetsi bw'abaromani ariko nyine ni n'imigenzo myinshi itanabura ubwo ngo bwo kwitwa ya gipagani yakorwaga mu baromani nayo yahise yakirwa mu bukristo irakomeza kugeza n'ubu n'ibyakorwaga muri Saturnalia rero birimo kwatsa za buji mu nsengero kubyina n'uburyo bw'imiririmbire kwiyereza no gukora ibindi birori byo kunywa no kurya cyane hari ibyezehezwa guhuza rero imigenzo myinshi y'abaromani n'ubukristo icyo cyabaye ikiguzi nyine kuri ubwo bukristo nabwo kugira ngo abaromani babwemere byivanga vanze rero bityo kugeza na Saturnalia yabo ikomeje mwishusho ya Noheli kezehezwa n'uyu munsi iyo Saturnalia nuko bavugaga bifurizanye n'abaromani bose Saturnalia nziza nange rero ntabwo nabura kubifuriza Saturnalia nziza cyangwa se Noheli nziza naho bitandukanye cyane nubwo buri kintu nyine kijyarishwa n'icyo gikora akemeramo ushobora kuvi wawe ukajya kugurekera urugambiriye kukinywera amazi nyamara unda akajya kukigura kugira ngo ajya kibikiramo ibipeso n'ibiceri wowe n'amazi icyo gihuza na cyakirahure wakagihuza n'ibipeso n'ibiceri bye Noheli nayo kuba yaba yaranasimbuye n'iyi Saturnalia ubwayo kuri bamwe n'ubupagani bukomeye n'ikinyoma kuba abakristo biyefata mu myaka myinshi cyane gutyo abakezeheza itariki ngo y'amavuko ya Yezu Kristo buri mwaka mu gihe kirekire uko nguko kandi bizwi neza ko iyo ngiye atari itariki koko yavutseho ahubwo ari ihuzwa na Saturnalia nyamara abandi nabo bati niyo byaba ari byo koko icyagambiriwe ni ukuvanaho Saturnalia yari umuhango wa gipagani kandi byaremeye kuko hashize n'ubundi imyaka ibihumbi iyo tariki yigeze n'ubundi ari Yezu Kristo uvugwa akizihizwa hose aho kuba Saturn abatubwo n'insinzi rero y'ubukristo ku bupagani bw'abaromani aho buri wese yabisesengura ukwe kimwe n'uko ashaka kuko ari Noheli yashingiye ku kintu kitari cyo inizihizwa kandi mu buryo bwa Saturnalia bishyirwa kuri iyo tariki imwe ubwo rero uko mwaba mubifata nuko mubyizihiza kose nge ndabifuriza impera nziza z'umwaka no gutangira n'undi mushya impagarike n'ubugingo iFix Technology Limited. Turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika. Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positive BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira na ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo.
tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2727. iFix Technology Limited, we are Apple devices experts. Ndamizero y'u Rwanda fite inzozi zo kwiga kaminuza kugera mu bushorishori. Nibyoroshye ariko nahisemo kubindwanya kandi nzatsinda. Imbere hanje ni heza, mfashijwemo na Overseas Trust Agency. Abo nibo gusaba gufasha kubona amashuri mu bihugu bya Canada, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu bihugu by'Iburayi. Bakorana na kaminuza nyinshi mu mahanga. Muri ibyo bihugu by'amahanga, Overseas Trust Agency Limited igufasha kubona akazi n'uruhushya rwo kugakora, work permit. Bagufasha kubona visa, bakagufasha guhaha imitungo hanze. Ku barwayi bashobora kuguhuza n'ibitaro ukeneye, ndetse bagufasha no kubona itike y'indege byihuse. Bahamagare kuri 0788 48 86 66 28, cyangwa ubandikire kuri email info@overseastrustagency.com. Overseas Trust Agency, because we're trusted. Waba wifuza ahantu ho gukorera ubukwe heza cyane, gana Inzozi Park. Umunsi wawe w'ubukwe ni umunsi udasanzwe mu buzima bwawe. Gana Inzozi Park, urahasanga sale nziza ndetse n'ubusitani bw'akataraboneka. Muri Inzozi Park twabaha n'izindi serivisi zose mwakenera mu birori byanyu, nka dekorasiyo na sonorizasiyo, byose ku biciro byiza utasanga ahandi. Dukorera igahanga kuri kaburimbo hafi ya Station Merez. Inzozi Park, duhamagare cyangwa twohereze WhatsApp kuri 0788 33 69 32.